Miyandi makuru kandi ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare cyatangaje ko umubare umusaruro mbumbe w'igihugu wazamutse ku gipimo cya 7 n'ibice 5 % mu gihembwe cya 3 cya 2023 ugereranyije na 6 n'ibice 3 % wari wazamutse mu gihembwe cya 2. Urwego rwa serivisi rwazamutse ku 9 % urwego rw'inganda 14 % naho ubuhinzi buzamuka kuri 3 % yo ubuhinzi bwazamutse bigabanya pressure ku biciro byo ku masoko icyo turimo kubona ubu ngubu nuko pressure ku biciro mu byukuri irimo iragenda igabanuka hashize amezi 3 ibiciro birimo pressure irimo kumanuka ariko nkuko bisanzwe kugira ngo pressure ikomeze imanuke neza birasaba ko ni season A turimo ubu ngubu ko naho byagenda neza kugira ngo iyo momentum ikomeze icyo turimo kubona ubu ngubu nuko muri iki gihembwe imvura isa nkaho yaguye neza iyo tugiye kuri tele hose tubona ibintu bimeze neza ariko tuzategereza tubipime neza tunarebe na impact yabyo ku biciro ku masoko ariko icyo turimo kubona ku masoko ubu ngubu ibiciro birimo biragenda bigabanuka